ariko abana karabaje arana amaraso yacu we bazanye mu kigo cy'imfubyi ugafata abana mushaka bo mujye imbere tugende singe munjanye tujye imbere uratujyana ntabwo wakagiye imbere ari wowe amumena ahubwo ndamukubitira kwa mudugudu ankubita n'abayobozi wancanje kura nabivamo ntabwo wabivamo ngo nabyihorera oya da mbona ufite amani nta mutima mubi shana ubuwanera ubwoba vugisha ukuri ubuwanera ubwoba tugende mu buyobozi ndagutera ubwoba nshaka iki tugende mu buyobozi ibintu bikemuke byo ku murongo wahisemo kumutwarira abana inzoka byaramujugunya mukaza gutoragura amagi yarakuze ndanabivamo ntabwo bivamo wamfashije abantu kwa mugabo ahubwo urabikomeza kandi birababi ntabwo bivamo rwose amujuru ureba neza ariko musanzwe oya ari kuvuga ngo nta kibazo afite kandi yaragenda nyita umujura ndamumena ntiwanyibye se ntiwanyibye ni hariya kuri ranzo ya gatatu karabaye wiki yesu weke ubundi ugenda utegereze uriya musore turavuganye ejo azazinduka muzahura muzabonana ubundi mujye kureba umuyobozi uko byagenda kose ni muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha si ngombwa kwirirwa ujya ahari aho uri hose arabikuzanira agufasha kumenya niba ukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma agufitiye umuti utuma abagore bakundwa umuti wirukana ibisambo umuti ugaruza ibyibwe atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo umuti uvura inyatsi umuti wo kwihorera ku mwanzi umuti w'insinzi umuti wongera ubukungu indwara zananiranye amarozi y'ubwoko bwose ahumanura kandi abantu bahumanyijwe atsirika amarozi y'ubwoko bwose ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi akoresha imbaraga z'abakurambere akoresha kandi amahembe y'inkorongo aragufasha wowe urwara igifu impyiko kubura imihango guca imyeyo ababuze urubyaro abashaka uruhereko abarwaye asima diyabete iseru kubyimba amaguru kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga muganga aragufasha muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp madabu ndiko numva ufite amahane shaka kuma abana banje uri kuzana ibintu by'intambara amahane areza abantu bataraza ese ko tugiye kwa mudugudu usikiye kibazo tugiye kwa mudugudu mufikiye kibazo segera tugiye numereza abana banje da bari oya abana wowe ugomba kubatanga kuko usaba nta kibazo erega abana bafite abandi y'ukeneye aba ariko abana karabaje arana amaraso yacu we bazanye mu kigo cy'imfubyi ugafata abana mushaka bo oya nta mujye imbere tugende singe munjanye tujye imbere uratujyana ntabwo wakagiye imbere ari wowe munzira hagati tugende neza humura nta kibazo wanakagiye imbere ari wowe kubera ko byagenda wowe ufite ubwo ngubwo weho nyiri ikibazo rega niwe ho kabitera hagati nyine nk'umuntu utagiye hagati ahubwo wambuke neza hano utagwamo yego ko ntagwamo we ko mana bamo se gute bagwamo nyine ukaduteza ibibazo umunsi ndabona mwanziye pe aba ntabwo twakuziye ibyo washatse ibi nibyo washatse ubuze mugeze kwa mudugudu bikanga mwakora iki ntabwo byakanga yego mana yanjye byemera ko bafite nta kibazo tugenda ntabwo byakanga ugomba kubatanga kuko ibigiki hari umuntu agera mu maboko y'abayobozi ugomba kubaha nyina akaba ari ubu mwinjira hagati oya bajya hagati rwose winshyira hagati imbere tugende bajya hagati mwinshyira hagati baramwe mutanga ndange mwinjira hagati genda gake ushaka kudusiga kandi ari aho tugiye fata igitenge amumena ahubwo ndamukubitira kwa mudugudu ukubita ankubita fata agatenge n'abayobozi wancanje kura nabivamo ntabwo wabivamo ngo nabyihorera oya da tugende mbona ufite amani nta mutima mubi
mva mama agaruka tugomubwiye undi tutiriwe twese turi bakuru tutiriwe mwiteza abayobozi ngo mugiye kwa mudugudu wemeye kuvuga ati tuzamuke ngo wereze abana bawe hari ibyo mwahisemo twagiye tukajyayo wazanye abana hari ibyo kubatanga neza tugende tugiyeyo mujye kwa mudugudu kuturindira ko tujye kwa mudugudu kandi ibyo mwashatse ibyo mwahisemo mwese wemeye kubatanga ngo batanguka wemeye kubatanga ku neza abo mwagiye imbere ubundi ko rimwe muzaho tugiye batanze abana mwagiye imbere ko rimwe muzaho tugiye abakujyanye barahazi aho tukujyanye turahazi tujye imbere se tugusiga inyuma ugende wa mugore we dore nabona uri inkwakuzi utanaducika mumbe ntabwo nabacika mbacika se ubona imbaraga ufite cyangwa akayira batakuguye imbaraga ufite abagore babaho kandi unaniwe sinibaza ukuntu uryamanye abana oya mudugudu uramubwira ko abana iyo aza kuba ufite umunaniro ikibazo ari kucyoroshya abana se kari abanjye ababo barababyaye wowe bagiye kugisubiza uko igise cyabo kimeze weho warababyaye abana kandi igihe tugiye gusobanura ko ntababyaye cyo ukunda ibintu birebire aha umubyeyi ni indushyi ugeretseho umujyana oya n'icyabaguze icyabaguze umujyaniye abana ubwo se mba n'icyabaguze icyabaguze basara aba yaduciye bacika ariko kiye kigo nubwo bavuga ngo arananiwe ariko ngenda kubaza ndagucika ubundi gute ntabibye ariko ntabibye se warahawe ariko umuntu yaka utaribye abana barashira bansaba nta nubwo ikibazo cyawe ari hari umuntu n'umwe mu muryango wanyu waje akambwira ati duha abana turabona utabashoboye ndetse kwidumbukiza gusa ukaza ukabaterura uri kuntera umujinya numva nabahuza imitwe ariko ibaze n'abana bawe umuntu aje akabatwara nawe umubyeyi uzigise ukuntu kimeze ubundi ubwo muri kujya kubona mutanagerayo ni he cyangwa mushaka kunciye umuntu tugushima utaza tukubaza iki urimo boro ki neze ni he turagushima utatukugurisha ngahe tugiye heze kandi mu nzira mwanyoboye tugende ni hano ntabwo ufite ho wowe ufata abantu ukaba tugende nyine tugende uzi kugenda wanga tugenda wanga nibajya imbere nose ubundi ndagenda imbere wemeye kujyayo tugende kwa mudugudu rero tugende wanjye tugende mujye imbere bantu reka reka jyamo hagati wowe ushaka kuducika ese ubundi si umujura ntiyanyibye ari umuntu rero umuntu yenda bihorera uratwihorera twageza tugende tuze tugende dore ko tugezeyo tugende yaba woroheje ibintu uba wiruhukiye nimba uvuga ngo urananiwe ntabwo wari gukora urugendo rungana gutya wiyemeje kuruburana rero shikama mwe ntabwo bamunteye undi ko barankubaza se mugende rero birakemuka ni mu biki kereka nkaho utashye ugasanga nabaye cyane ubu wantera ubwoba vugisha ukuri ubu wantera ubwoba tugende mu buyobozi ndagutera ubwoba nshaka iki ahubwo tugende tugende mu buyobozi ibintu bikemuke bye ku murongo asoni tugende uwo muyobozi atuye ufite icyo wishingikirije cyananiye abantu abayobozi baragikemura ikintu cyageze mu buyobozi mubyeyi se ko wicara haguruka tugende sundi muri kunjyana he mbungisha tugende kwa mudugudu tugereyo dukemura ikibazo tugende nyine cyangwa ushikame ugende umuha ibyo agusaba umusubize abana si ibintu byoroshye ese mudugudu abaye twagendeye amaguru ararushye mvuye mu isoko ndananiwe ni hano imbere urumva utahageze ihangane rwose sekuru kugenda ukira umupfa oya tugende ntabwo mukora mukoraho mushaka tugende weho genda neza ntacyo wikeka
soni ziki ugafata abana batarabawe ngo ugiye kureba utabahawe ayarangaza igiseke abasha abagore b'iki kandi yari konda ashaka no kunzengereza yagira ngo ndi Kacyiru twari turi kumwe utabona umuhungu wacu se iyo nda ari kwikura ye wese yatambana aba bana baraje kubatwara bakuye he asoni wari kubikura hehera no kunyangaza na usikize uwo muhungu wanyu yamariye n'igiki nikita takumari wakeye urakayobe warakara rakayobe muryango w'iwacu n'umuryango mwiza ibi ni imitsi yanjye we wahisemo kumutwarira meze abana nk'inzoka mu byaramujugunya mukaza gutoragura amagi yarakuze ndanabivamo ntabwo bivamo bamfashije aba bantu kwa mugabo ahubwo urabikomeza ahubwo urabikomeza kandi biraba bibi ntabwo bivamo rwose urabikomeza kandi biraba bibi komeza wigiti burakuza ngo tugende umereze abana oya abana bo agomba kubatanga kandi ari kuneza abanyerondo oya ari kuneza iki abanyerondo na gitifata tutarajya no kuno no ku karere ase kunaniwe wakwemera ugakora ibyo usabwa ukajya se barakuvomera najya kwitekera barakuvomera barabana baraguhingira niyo nta kintu na kimwe bankura abana ba musaza wanjye bakaryama nkaboza bakitekera nawe ntagira nagaboza ntago azi kubaryama ugize umwaka nazasanga banasa nabi ho na gake yewe wewe urushanye nabo mwana imbabazi wa mugore ngabashaka kumurya ugize umwaka nazasanga basaho ho nabi ho gake ukareba ibintu mbakorera wabashyize mu nzu nyine bana banjye babaye ntibiga imfungwa ngo urabafasha ubwo se ubafashe iki tugende nawe yamukuye ku ibere tugende widukerereza ugende uhagarara twebwe dufite ikibazo wagiye kwambara inifomo ukajya mu kazi ubundi oya tugereyo abandi baragiye baragakora nawe akarimo akazi nkarimo samuvugira mugenzi we ntagiye aramuvugira tugende rwose tugiye kugerayo wireba nabi hari icyo wikeka amujuru ureba neza ariko musanzwe oya ari kuvuga ngo nta kibazo afite kandi yaragenda nyita umujo ndamumena ntiwanyibye se ntiwanyibye nturi we ndi wowe yaba nturi we tambika hano tugende dore ni hariya hirya turahageze ni hariya kuri ranzo ya gatatu karabaye nk'iki yesu we ke yego ko banarenze hano ateye n'umwenda we gakomero karaha abagore baragura mwana ko ahubwo yari yabuze aho aducikira ikintu mwibaza kikanyobera bari abana bariteho yamubwiye ko bazabakuramo iki bazabasabisha babaha amafaranga bazabasabisha babaha imfashanyo igihe ahereye yimanukishwa avuga ngo ndaje ngo reka amanuke ngo n'ubundi ngo narushye ngo ntaho ngiye none ndebera ukuntu ataye ibitenge kwibuka wese sharahiriye kunesha umugore mu buzima arifuza ko yibuza amahoro akayabuza n'abantu icyo mbona barahiriye kuntesha nawe ariko ntazagira amahoro baragutesha umutwe bazi ko ari we bari guhemukira ariko nabo nta mahoro bazagira turebe ko uriya munyero ndamugarura uza aratinyuka agenda igitenge cyo gisize uraza avuge ko nakimurogeyemo kuko abagore twanga aho kwa muganga kanyisubiza hari agitaye aza agitoragura cyangwa yazakibura akakibura ikintu ndi kwibaza aho mama arifuza arya ngo yitwa Rachel noneho n'agasuzuguro kenshi aba afite
cyakoze bagamije kuntoraguza amashashi pe ikintu ndi kubona njyewe nuko bashaka kumbana ndi ku musozi naseze nubwo nkubwira ngo uvugishe Marite ukambwira ngo nta kintu wavugisha Marite njyewe Marite dukeneye kumuvugisha kuko ushaka kugira ngo ibintu biroroshye kandi ibintu bikomeye ashaka kuba musi cyangwa ugenda ufata abantu batware nta kibazo kizavuka kagira ngo ibintu bizoroha nese wowe buri ibyo uko duhuye we ntabimubwira ntamuhamagara akamuha amakuru ko naje kumureba nese ubu namubwira iki n'ubundi icyo aba atazi n'iki nta mushiki we ntaba yabimubwiye ikintu cyiza gihari ni kimwe reka turebe kuri amugenda ashobora kuza wenda ashobora kumukurikira akamuzana kubera ko wenda ari umusore umusore umugore yakirwa agasigura umusore ungana kuri bibaho ariko ikintu nemeye kuko byageze mu buyobozi byanze bikunze ikintu cyageze mu buyobozi hari ikintu kizahinduka uretse uriya mutipe nagaruka turamusobanurira nawe arabibona uko bigenze nta n'ikintu kandi tumusobanurira nawe ikibazo arakibona uko kimeze agiye wenda yaza amuzanye reka twizeye igihari nubwo amuzane cyangwa ntamuzane igihari ubu tuvugana nubwo amasaha yagiye turakomeza tujye kwa mudugudu wa munyerondo nawe asobanuriye mudugudu byose byagenze umunsi wose ibyo byagenze nawe yabibonye mumubwire ko ikibazo giteye byose ubwo mudugudu nawe nk'umuntu mukuru nawe arabona uko ikibazo kimeze nawe afata umwanzuro niba ari ukumutumizaho bandika urupapuro bamutumizeho yitabe mujye kuburana ubwo mugiye kuburana abana urubanza ni urucabana ubu si uyu mugore uri gukwepa gutya nibamuha komfikasiyo azitaba bazitaba nibamuha komfikasiyo nta muntu batanga komfikasiyo bagutumiza inshuro 3 iya 4 bariza kuko itwara mu rugo umunyendo se ntiyabonye we nahazi muzajya kumuramura neza azakwepa inshuro ya mbere yongera akwepa inshuro ya kabiri akwepa inshuro ya gatatu bibaho ntabwo yabura ngo icyumweru gishira ataragiye we nawe afite abana afite n'umugabo iminsi yose yakwepa ntabwo yakwepa iminsi yose niyo mpamvu rero ibintu iyo byageze mu buyobozi urategereza bishobora gutinda bigafata iminsi ariko basuze ko bizakemuka ntabwo wakwicara ngo uvuge ngo yega abana babatwaye reka nicare bibaho cyanda aho bagiye pe aho bagiye buriya buri muntu agira uko arera abana be wasanga ari no kubarera nabi bitanze nese ubu ni iki cyama icyizere koko arancitse zigo byori zose sinzahana kati yego umugore aransize pe sinzahana kati hari ko rigo byori sinzahana inji ibitengera bitaye kirekera azakibabaza arabitaye biteye ihangane wa mubyeyi nubone nta hari bucikire ihangane nta hari bucikire kora kusara muyobozi ihangane pe ikibazo nakibonye cyose uko kimeze twakigusobanuriye guhera ku ntangiriro urabona ko ikibazo ari uriya mubyeyi yemeye ko afite abana ubyiyumvira ikintu kiri kubaho ntabwo nzi we na musaza we icyo bagamije kugira ngo bigume mu by'abana be gishobora kuba cyiza cyangwa kibi ariko nubwo cyaba cyiza ntabwo cyaba cyiza kuruta uko nyina yaba ari kumwe n'abana be ubundi ko ari kumwe n'abana be nibyo byaba byiza pe uko yafata kose ntiyabara nk'uko nyina yabirerera ikintu njye numva rero tudatinze cyangwa nuko wenda ugiye mu kazi kujya tutagutinze ngo ujye mu kazi tukure kujya mu kazi ariko ko ikibazo ubona nawe ubaze kubona uko giteye ejo mu kibazo cyo tugomba kukijyamo ejo nta nazadukikira kandi kizakemuka ariko ejo uzabyukane na Shania mujyane kwa mudugudu nawe ubwire nawe muyobozi uko wabibonye ubwire mudugudu ko ikibazo kimeze ko umugore yemera abana ko bafite ariko ko adashaka kubatanga ko twari tunamubaba akaducika ko twari tumushyira na mudugudu arirukana kiramuhama rero afite icyo yishimye
rero ko nawe ahasigaye n'ahawe nawe dufasha oya kigomba gukemura kubona ikibazo kiteye kuko ntabwo umuntu yamara ibyumweru 2 ngo amare ukwezi amezi 2 atabana n'abana be kandi abana azi ahantu bari nawe urumva iki ntabwo waryama gusinzira umubyeyi uwo ari we wese ntabwo yaryama rero nawe ibisigaye nimero zawe wazimpaye ibisigaye ni wowe ujya uramvugisha kuri fone uko byagenda rero naho ibindi nta bindi nyine icyo gitenge mu kirekeraho aho gitarahazi ugitwara akazavuga ko yari ibindi yamuhayemo bareba ubwo nagaruka arazitwara Shania ihangane wa mubyeyi ngani wirira haguruka sawa mugumye mwihangane kandi mu kazi kawe nari hari n'igirenge mbura n'ikintu cyo kuvuga hangane mwana akira Shania bitanu rero ko wajya guhaha uturayi togose wirire ubundi wicwa n'agahinda nta n'icyo kurya ufite ubundi ugenda utegereze uriya musore turavuganye ejo azazinduka muzahura muzabonana ubundi mujye kureba umuyobozi uko byagenda kose nimugera kwa Munzira muzavaho byakemutse uko bimeze rero ntabwo wanjye uhora uririra abantu ni kuri bameze nyine abantu ni babi mukozi bizamukira rero ntabwo usiga hano abantu bashungereye winjire mu rugo umuzenguruko tuzenguruka urahagije mwana we ntabwo biba byoroshye ariko ibintu birageraho bikarangira ni ibibazo mw'abantu mwe gusa ndashimira mwebwe mwese mwihanganisha Shania mwandika comment mumwihanganisha biriya nabyo bituma byibura nawe yumva ko afite icyizere cy'uko azabona abana be kandi ko atanari wenyine nyine hari ubuzima umuntu abamo ukamwihebesha nyine ariko iyo ufite abantu muvugana muganira buriya birafasha niyo mpamvu rero nimba mubwira ngo yihangane pe ihangane kwikorera amaboko bizashira byose bizashira nongera asubire ubuzima bwe kuko ntabwo bizahora gutya nk'uko na mbere uyu muruhuta atari awufite ntabwo rero bizaguma gutya ngomba kurangira byose kabona abana n'ibyo by'umugabo bigakemuka bikava mu nzira nkuko n'uwo mugabo nubwo ari se w'abana ariko ntiyabasabye byibura ngo avuga ati ndashaka abana banjye bampereze mbarere ntiyabasabye ngo abamwime ariko gushyiraho itegeko ryo ntaho byemewe